Hari undi muntu tugiye guha ijambo, ni musore, umwana arangiza niwe yari yagiye gusura, yari yajyanye n'uwe, arangiza ari we agiye gusura, ni kwa nyirasenge, niwe mukuru mu rugo kwa ba Dayiro, niwe mukwe mukuru, nawe yaza tukamuha umwanya kuko nawe afite icyo yavuga. Yesu ashimwe. Mbere yo kuvuga, reka nsaba abana banje nabo baze hano bampagarare iruhande, tuvuge turi kumwe nabo hano. Mwihute kuko ejo nta mwanya tuzabona wo kuvuga. Yesu ashimwe. Reka nsaba abana banje bari hafi, nimba na Frank ahari, nimuze mwihute. Mbere ndashima Imana kuko uyu munsi wa none turi hano ku munsi mukuru wa Imori. Imana ishimwe. Biragoye iby'ukuri, biragoye kubona duhagaze hano ku munsi mukuru wa Imori. Ndashima Imana yo mu ijuru kuko ni ukuri narayibwiye, ndayibwira ngo: "Mana, udushoboze, uduhe imbaraga." Rero ndayishimiye kuko Imana yadukomeje. Imana ishimwe. Uriya muntu waririmbye aravuga ngo: "Njyewe ndi umukirisitu, nzahora ndiwe." Ni ukuri iryo jambo nararibonye. Yesu ashimwe. Rero ndashimira Imana. Reka mbere na mbere baze mpeze mpore umuryango wa Dayiro na Jore. Ni ukuri mwihangane kujabaye, ntabwo twakunda Jore ngo n'Imana imukunde. Wihangane, ukomere, twese turababaranye. Rero ndashimira Imana yo mu ijuru kuko Emori yaguye iwanje, yari yaje kudusura je na sekuru hariya. Ndashimira Imana yo mu ijuru kuko ni jewe mukwa muzehe mukuru, ndi muramu wa Dayiro. Ndashimira Imana yo mu ijuru mbikuye ku ndiba y'umutima wanje. Ndabishimira Imana kuko nshimira na Jori. Ndashimira Jori. Jori ni muramu wanje. Kuva Jori ashitse mu rugo rwa databukwe, Jori ni intwari. Jori yarashitse akunda databukwe, naje arankunda n'umuryango wanje. Ni ukuri ibyo kintu naragitekereje, ndagishimira Imana yo mu ijuru kuko Jori yageze muri uriya rugo natwe aradukunda. Umwana aza kurangiza, Jori yaradukundaga. Hanyuma umwana araza, umwana yahora azaga iwanje, akaza kwa sekuru hariya. Ntabwo ari rimwe, ntabwo ari kabiri. Jori yaramureze, natwe turamurera. Ariko ndashimira Imana yo mu ijuru kuko uyu munsi wa none Imana yadukomeje. Ndashimira Jori, ndashimira Jori kuko agira umutima w'urukundo. Jori, uhumure, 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 uhumure. Imana izatanga abandi mu rugo rwawe. Rero ndashimira Imana yo mu ijuru. Imana yari yarahaye Jori umutima wo kuvuga ngo aza yohereza umwana, amwohereza iwacu. Icyo kintu naragitekereje, numva umutima wanje urandenze. Rero ndashimira Imana yo mu ijuru. Icongeyeho, ndashimira Dayiro, ndashimira Dayiro kandi muheza pole. Iby'ukuri biragoye. Ya, murakoze cyane. Turi hano dushima ku bwa Emori. Cya mbere, ndashimira abantu bose badutabaye. Byari ibihe bitoroshye, gusa kuko Imana yabanye natwe, namwe mwabanye natwe, muradukomeza, mwagiye mudusura. Ni ikiriyo cyafashe igihe kirekire, gusa ntimwarekeye aho, mwagiye mudusura buri munsi, turabibashimira cyane. Ikindi, kuvuga kuri uyu mwana ni ibintu bikomeye cyane kandi bitoroshye. Ni umwana waje mu muryango wacu atuzanira ibyishimo byinshi, gusa ntabwo twatekerezaga ko muri iyi myaka ashobora kugenda. Narabitekereje cyane, ndareba, mbona ni ibintu byari bigoye cyane kuri twe, gusa Imana yagiye idushoboza, iduha imbaraga. Uko biri ko turagenda dukomera. Ni umwana wakuze kuva atangiye kuvuga, yanitaga papa mu bintu byose. Ukuntu twagendaga, rimwe na rimwe nka papa we cyangwa se mama we baramubwira ngo ugende uze umwita uncle, akaza akambwira ngo papa yambwiye cyangwa mama yambwiye ngo papa ngo nkwite uncle. Gusa n'ubundi byarangaga, uwo yari azi ko ari uncle wiwe ni nyirarume witwa Minyo, akambwira ngo uncle ni Minyo, wowe uri papa. Gusa yari umwana nyine w'ibyishimo byinshi, ariko si igitangaza cyane. Namwe murabizi, abana bafite imyaka iriya myaka y'imyaka 4 ni abana badaba bafite ikibazo, abana baba bafite ibyishimo, bazana ibyishimo mu muryango, niko biba bimeze nyine. Nta kibi aba afite, ni umuziranenge nk'uko abandi bagiye babivuga. Ariko nk'uko umushumba yabivuze abwira Jore ngo ushime Imana kuko ufite umwana mu ijoro, ubu nanjye nashima ko mfite umwana wa mukuru wanjye cyangwa se umwana wanjye uri mu ijoro. Rero ndashima Imana cyane ko yabyemeye, bampamagara ngo umwana yitabye Imana, nari hano muri chambre babimbwira, ntabwo nabyumvise pe, ntabwo nabyumvise. Na bambwiye ngo narumvaje ngo se wampamagara se aguye baramugonze, se arambwiye ngo aguye mu mazi, kubera ko ari wamutwaye. Mubwira ko njye nibwira ko umwana none afite ubwoba nkuko ari wamutwaye, ariko umwana arababaye cyane. Nambaye imyenda ndi hano muri chambre, mfata moto ndagenda mpamagara Minyo, yari ari Bukavu, ndamubwira rero mwebwe ntimubimenyeshe Joli kuko ashobora kwikanga cyane. Mbimbwiye Joli, nsanga gasaza kiwe gatoya ngo ni Keve kafashe telefone ya mama we gahita kamuhamagara karabimubwira, kuko kahise kabimubwira direct, yaramuhamagaye gusa ngo Joli imuri kufa. Joli yarampamagaye nari kuri moto, njye nkuko sinabyumvaga ndamubwira ngo bakubeshe umwana yaguye mubaza ameze nabi, gusa njye ngiye kureba ntugire ikibazo. Naragiye mbona abantu nyine amakoro menshi bagenda bampamagara mbabwira ko umwana yikubise mu mazi ameze neza ntacyo bitwaye. Ikintu cya niho nagiriye n'ikiniga ngeze Nyabugogo, nibwo papa we yampamagaye arambaza ngo se yambwiye ijambo rimwe, arambwira ngo se umwana wanje yishwe n'iki. Niho umutima nanjye waje naba byashoboka ko umwana yapfuye, uko na papa we ari kubihamya yabivuze byashoboka, ariko mubyikuramo kuko abantu benshi bagiye bampamagara noneho nkabashiramo imbaraga nkaho rero umwana ameze neza ntimugire ikibazo. Naragiye nshitsi Muhanga, kwa kundi ureba nyine ukareba abantu bari imbere y'inzu bari benshi, nibwo naje kubona ko umwana koko yarangije. Nashitse mu nzu ndeba umwana aharyamye, menye ko umwana yarangije koko. Nibwo mama we yatangiye kumpamagara, sinongeye kumwitaba kuko yampamagaraga nafashe moto kugera i Muhanga, yagiye ampamagara inshuro nyinshi nkamubwira ko umwana ari muzima ntagire ikibazo. Gusa maze kumenya realite nabuze icyo mubesha, yarampamagaye ndamwihorera. Papa we niwe wampamagaye ndamubwira mubwiza ukuri n'amagambo umwana yarangije koko. Gusa muri ako kanya narababaye pe, numva ndababaye mu mutima wanjye. Gusa hari indirimbo imwe yaje yanjye imwe iravuga ngo Mana wironkera ishimwe kuko ni wamuduhaye, yatubereye ibyishimo mu mwanya wawe, mu mwanya we muri ya myaka 4, kandi nico cari igihe ciwe. Mwese ndabashimira mu kuba mwadutabaye, kandi nihanganisha Joli ndetse n'umugabo we bakomere. Imana izabashumbuje abandi. Arakoze. Urumva ko ari we wari papa we, niwe wari.